Umva, buretse gatoya rwose. Umva rake nako chérie. Umva chérie, umva se, haguruka gatoya, twateye twaswe rwose. Chérie. Ngwino, ariko ni abantu bashinzwe ibintu by'umutekano. Twagize dute? Ndabikubwira ukabihakana, ahubwo buretse. Ese chérie wanjye? Telefone washinze we. Hasi ubwo nkawe uri mu biki? Wicara ngaha muri iyi saro, ndimo ndaronka. Banza wicazwa ahangaha. Nta n'isoni ufite ko mba numva ufite ivuzivuzi? Umugabo yagiye kuzana ahangaha, ibyo yashaka byose ari uko ubifite, bivuze ko icyo yakubuzamo ari cyo yambonyemo. Ndavuze ngo jya kuronga ziriya karoti. Ikindi kandi sindi umukozi ahangaha, wagakecuru k'akagore. Ariko ubundi nk'iki kigoryi, ariko uzi ko nta n'isoni ugira? Sinakwihanganira gukomeza kujya nsangira umugabo na Laki. Ndashaka ikintu icyo ari cyo cyose cyamukura mu nzira. Wabwiye umugore wawe mutoya se akayashyiramo? Nako ni indaya. Wabwiye indaya yawe ukayashyiramo ra? Ndaguha amafaranga yose ushaka, uzazane ba bahungu bawe mu ndangire ziriya nshinzikazi ngo ni Bera. Wowe urumva atari byo? Ehe, mva nkubwire, ntukajye uza undabagiraho, jya kubaza umugore wawe mukuru, gerayo. Ariko akumiro ni amavunja. Umva nkubwire, murumuna wanjye nuramuka umukojejeho n'urutoki byonyine ukarumutunga gutya, nzaruca ndugutekere kandi ururye. None se mukecuru, ubu nta kintu mumfashije koko? Basi mwaretse tukajyana mukamuganiriza, cyangwa nibura mukareka njye nkaza kwibera hano, nibura nkareba ko umutima wanjye waruhuka. Ariko Bera, uzi ko hari ikintu utangiye kunshaka? Uzi ko wasanga Raki yagiye nyakugenda? Hakurya yemereye ko umuntu agenda, n'ubundi yarimo arambangamira rwose ahangaha. Ariko si undi mbaye mpari hari ikibazo? Ntabwo ibyo Raki yakora njye sinabikora. Aya chérie, ntabwo aricyo ushatse kuvuga, sibyo? Kandi n'ubundi nyine ndabizi ko uranyuzuza pe, ariko ngira ngo nawe urabizi intambara za Raki. Rego buriya nkorana umutima uhagaze, hari igihe azakumvuna ugasanga ahubwo ngiye kukuvuza. Chérie, narakubwiye ngo nta kintu yantwara. Nanjye rega mfite amaboko, kandi humura. Rega rero ibi ngibi byo kuba mufite amaboko nicyo kibazo. Rero urumva nagutera ingumi nawe ukamutera iyindi, hari uzakubita mu cyiciro. Oya, nta kibazo chérie, nazajya kunkubita nta kibazo, nzajya muhunga ngende simusubize, kugira ngo nyine tutazana ibintu by'intambara hano mu rugo. Si nk'ibyo byose se nyine? Rega urumva uvuze ngo nawe afite amaboko, yaguhonda nawe ukamuhonda, urumva nawe nta kintu byaba bikemuye. Ariko aje ukamuhunga, intambara ntabwo yaba ikibaye. None se yarwana n'umuntu udahari? Urumva? Chérie, kubita imfubyi wibwiriza kurira. Inama nyine uba urimo urama nzajya nzikurikiza, kandi ni ukuri ntabwo nzongera kurwana nawe. Gusa ngize Imana yaba yanahukanye yagiye, tukisigarira ahangaha njyewe nawe. Ubundi arambangamiye. Reka chérie, reka nkubwire, sibyo? Buriya bino bintu byose byabaye, nanjye ubwanjye ubu ngubu sindamenya uburyo nabi ibyabaye ntibyasobanuye. Sinzi uburyo nabisobanura nyine kugira bijye mu murongo, sibyo? Ntuzajye wumva ko buri gihe arakubangamiye, buriya nawe wasanga ariko yiyumva. Rero ntuzajye wumva ko akubangamiye, nawe akabyumva, niho za ntambara buri gihe uko muhuye, ni ukuvuga ngo ni inkuba ebyiri zaba zihuriye mu bicu, zari zihita zikocora, urumva? Kandi n'ubundi nyine nk'uko wabimbwiye, sibyo, ugomba kuzajya muhungaga, kuko nanjye buriya mwazansaza. Chérie, erega nanjye ntabwo ndi umwana. Naje gusanga ndamutse nkoze nk'ibyo Raki akora, nta kintu na kimwe naba murushije. Rero niyo mpamvu ngiye ngomba kumworohera nkamwikorera. Yes, erega buriya njye nawe ntitubishaka, sibyo? Numworohera nk'uko uri kubimbwira, nanjye nyine nkamufata, nubwo yaba ari hano muri uru rugo, ibintu bizaba amahoro nyine. Nk'uko uribuka ukuntu wambwiraga ati nubwo wasanga mfite abagore 11, wabo wa 12, nyine wasanze nyine mufite, ihangane n'ubundi wiyakire. Ngewe nubwo nyine ngiye kugerageza niyakire, ariko nubwo ngiye kwiyakira, ngiye kwiyakira mbere ya Raki. Raki we ntabwo ariyakira, sinzi nimba azaniyakira vuba. Ariko chérie, ibyo bintu byumve neza nk'uko mbivuze kandi ubyiteho. Gusa ushatse kuvuga iki chérie koko? Ndabizi nyine, ubwo ngubwo ubwo ari wowe ugiye kumbwira ngo nimvanga muri iyi nzu ujye kumwodeshereza ahandi. Ahubwo chérie, uzi ko amaze kubona ko dusigaye dukundana koko? Gute? Wagira ngo nsomye mu bitekerezo. Iryo ni ryo jambo nanjye guhingutse, kuko nanjye kukubwira yuko, sibyo, urumva nimba ubizi neza ko Raki atari yiyakira. Kandi ngo ndabizi mwese muri mu bico, mwese mugiye mufite amababa muraguruka, kandi aho muhuriye murabizi ko hacu wambaye. Rero nagiye kukubwira nyine uretse nkajya gukodeshereza kugira nyine turebe ko amahoro yaboneka mu rugo. Rego urugo ni urwacu, ni urwanjye nawe na Lucky, ariko nimba bitari gushoboka ko mwabana, umuntu yareba uburyo abikora neza nyine, ikintu cyose kikajya mu buryo, sibyo? Si ubwo urumva ye nta n'isoni ufite zo kuvuga ibyo bintu? Bivuze wumva wabitekerejeho cyangwa? Ibyo byo no ntabwo bishoboka, ubisibe no mu mutwe yawe, ntabwo bishoboka. Ariko Soso, Kanakeye. ubona ukuntu ingo zo hanze ziba ziri kugenda zishya, ariko urwacu tuba twubatse neza. Tujye tubishimira Imana nyine, kandi tujye tunasenga nyine, dushimire Imana nyine. Bibaho ariko nyine, ariko buriya amasengesho nayo arafasha. Ya, nibyo, ariko mwana, ibintu byarakomeye kabisa, sibyo? Byarakomeye, tuba tugomba kureba ukuntu twafasha Lucky iriya crise arimo akayivamo, noneho tukaganiriza Lionel, tukamwereka amakosa arimo, tukareba ko yahinduka. None se wowe urumva twamufasha gute? Urumva twamufasha gute nimba ujyaho bakagukubita, najyaho nanjye bakankubita, bakansohora nabi? Uriya mugore afite ngo ni umugore wa kabiri, umva, si uwo mugore wagira ngo ni shitani. Ariko umva, nawe waramwiboneye. Ubwo urumva twabafasha iki koko? Umva nkubwire Soso, uyifata ibintu uko bitari. None? None se bimeze bite? Njye icyo nshaka kuganira na Lionel, ndashaka umutuzo muri ruriya rugo. Kandi umugore we na Lucky kuba bangikanya bari kubana muri ruriya rugo, umuriro uba waka. Inama rero nshaka kumugira, afashe Bera akagenda akamukodeshereza mu yindi nzu, umutuzo waboneka, wenda akagumya akabatunga nta kibazo, akajya vuba hamwe ajya ahandi ntacyo, ariko batagomeje kugongana kuri. Ariko ubundi uririrwa urwana n'iki? Reka babanze bumve, urumva akabahindira. Ubwo wenda ntigize ngo ugiye kugenda wenda ubwire Lionel ibigambo bipfuye nyine, bidafite icyerekezo. Sinzi. None se so urumva iyo nama atari yo? Umva kiri, iyo nama niyo, kandi ni ukuri, wumve ko nanjye ngushyigikiye, ni ukuri. Nibyo, kuko ntabwo nagomeza kurebera. Oya, tugomba kugira ikintu reka tubikora, ubu ariya ni inshuti zacu. Erega buriya Soso, Lionel ariyubashye, sibyo? Ariko hari igihe umubwira ikintu ntahita acyumva. Ahaha, reka nkubwire kiri, biba bitewe n'ikintu ugiye kumubwira, sibyo? Buriya wicaye ukamubwira ikintu nawe yumva kuko cyamugirira akamaro, yagutega amatwi nawe icyo kintu akacyumva. Ariko nyine yanga umuntu umubwira ibigambo biri aho bipfuye. Hakundi buriya koko Lionel yabonaga yatunga abagore babiri mu nzu imwe bigashoboka? Ntabwo bishoboka rwose. Nyine abantu benshi ubundi bakunze gukora ibintu bazi ko aribwo bagiye gukemura wenda nk'ibibazo baba bafite mu rugo, ahubwo ugasanga nibwo noneho bagiye kwiyongerera iki? Umusaraba. Njye ntabwo nabura kuvuga ko ari umusaraba rwose, ibintu byose biri kwa muri rugo. Wenda simvuze, sinzi, sinshaka kwinjira mu buzima bwabo cyane, ariko bombi bashobora kuba barabigizemo uruhare. Oya, nta nubwo ari na ngombwa kwinjira mu buzima bw'abantu, sibyo? Dore ko bajya no kubaka ari abantu bafite ubwenge, umwe yari akuze undi nawe akuze. Ukuntu Bera yaje akabivangamo, kandi Lionel nabonaga afite urugo rwiza, Lucky bari babanye neza mbere, mbona nta kibazo. Ega reka nkubwire kiri, umuntu wese aba afite ikintu yandikiwe, kandi byanze bikunze kiba kigomba kuzatinda, ariko kikagera kikamubaho. Buriya Lionel bivuze ngo yandikiwe gushaka abagore babiri. Okay, wenda byerekane kubyivangamo cyane, ariko nabo bagomba kubyitwaramo nk'umuntu w'umugabo. He, none se arabona yabasha kubana n'abagore babiri mu nzu imwe? Ibyo bintu uzi ko ari nabwo bwa mbere igihe mbibonye, he? Nyine ntabwo birakubaho, yego, nibwo bwa mbere ubibonye, ariko nyine umva, ntabwo wavu ibyo yakoze ni amakosa pe, sibyo? Kandi buriya ngo umuntu ngo yibuka ibitereko yasheje, urumva? Ubwo rero si Ni ukuvuga ngo n'abazungu kugira ngo babane, wenda nibo njya mbona babikora nk'amasezerano, uri kumva, akaba ati wenda ndamushaka, ningeze imyaka iyi n'iyi musezere, noneho nshake n'undi. Ariko ntabwo bahita babazanira rimwe ngo babane mu nzu imwe. Arashugurika nyine ku ruhande. Ariko Bera, ubu ngubu ntiwaruntuye hasi. Ntabwo. Nagize ngo watoromye, watorongeye, wahukanye, none uracyari ahangaha. Nari nzi ko wagiye ngiye gusigara nisanzuye, none uracyari hano. Ariko se ubundi urinda uvuga ngo natoromye, ngo ugiye gusigara wisanzuye? Ubundi wansanze ahangaha cyangwa narahagusanze? Mbabwira ko ibyo kugusanga hano no kutagusanga, ari uwageze hano mbere n'uwahageze nyuma, ibyo ntabwo bindeba. Icyangombwa ni uko twese turi abagore b'umugabo umwe, kandi twese nyine twemera kumva. Hanyuma se urantera ibitugu, ntera ibitugu mu biki? None se ubu ngubu ahantu nguteye, ubu se ubu ngubu urababaye, cyangwa ahantu ngukoze urabona hahombanye? Wari uri mu nzira, nibwo urimo urakubura, ukabona umuntu agiye gutambuka, uzajya uva ureka umuntu abanza atambuka, ubone guhamukubura. Ariko ubundi wigize iki? Uguma uza unshingaho, unshingaho. Ubu se niramira sinari no kuvunika? Nyamara reka nkubwire Bera, ibintu wigize bizagukoraho. Nigeze se? Nigize ibiki? Erega ndabona wari watyaje amenyo ngo urarya ruhaya. Umva nkubwire, usubize amerwe mu isaho. Ntaho nteze kujya, nta naho nzajya. Ndabona batangiye gukanagura, ureba nka bega urubwa. Hanyuma se wari watoromokeye hehera? Aho nari nagiye se harakureba? Cyangwa rero ugiye kureba ya nshoreke yawe ngo ni Laurence y'umugabo yatumye umugabo wawe akwanga akanzana ahangaha? Ubundi se bikureba hiki? Yewe, ahubwo yewe wararubonye, wararutanze. Yewe, umuntu w'umugore uca umugabo w'inyuma afite umugabo yubatse, ubu urumva we nta n'isoni uba ufite? Ubu se ko ibyo nakoze wowe, ibyo wakoze noneho biri square y'ibyo nakoze? Nimbe nanjye sinari mbizi, ariko wowe ibaze kujya umuca inyuma noneho mubana no mu nzu. Yewe, cyakoze wararutanze. Ariko se ubundi ko muzira bimereye neza, ubwo nk'ibyo ngibyo bizanye ubijyana he? Ngaho rero uteshwaguza, uvugishwe vuba, uvuge kandi uvugishe ukuri niyo wari wagiye. Umva, ntaho nkubwiye, kandi ntugumye no kunshingaho, utumuke wite mu kagozi. Ubwo rero wasanga waragiye mu nshoreke zawe ngo ni abagabo, ukaba uje wiyumanganyije, uhita uhita ukubura aha ngaha ukagira ngo uri umukozi wa hano. Cyangwa rero yaragowe, ubundi iyo ataza kungira yari no kwiyahura ubundi ubu yewe. Umva, maze ubuze ubuguru babubonamwo abandi. Ubu se yataza kugira, ubundi wowe mumariye iki? Ngo mumariye iki? Ntakimumarira se ubu ngubu ko ugenda nkamusigarana, nkasigara mwitaho, ndi kumuhoza, muhoza agahinda wamuteye, ubwo urumva nta kintu mumariye? Umva, noneho ntawe nkubwiye, ugenda ujye kundega cyangwa utumuke ujye ku rukiko. Kigaweya. Burya bwose uravuze ngo uvuye mu kavumo kujya kuva gusura abasore, uvuye gusura abagabo bawe. Lionel yaruha, yagorwa. Ese ubundi jya ubuze ubwenge ntunapfa? Nk'ibyo ngibyo mbivugiye. None se nyine nimubwiye ngo ningende nyine njye kurega, ubwo nyine urumva yuko utabyivugiye, nyine urumva utivugiye ahantu nyine uvuye. Kandi Bera, nabyumvishe, utangiye kunshomboza. Urashaka se amahane nanone? Umva nkubwira ati ongera noneho unankozeho n'ubwarana gutya, uri kumva? Unarunkozeho maze urebe ngo urongera utikuza ahangaha. Buri munsi intambara izajya ihora iba, uhora uri umunyamakosa imbere ya Lionel, kandi wankubise nanjye nkagusubiza, twese twarwanye, uhora utikuza mpaka. Eee, kumbi burya ubu nshotora ngo kugira nkunde ntikuzo. Ahubwo reka nkubise ngende njye kugukorera umuti kwa Lionel, sibyo se? Ariko nk'ubu nk'iyi hene y'umugore nzayikorera iki koko? Kumana. Sinzi, ariko ngomba guhindura imyitwarire, ibi ntabyo. Ah, chérie. Kumpamagaye se by'igitaraganya ni ubuhoro? Chérie, nimba ari ubuhoro, nimba ari iki, simbizi. Byagenze bite? Chérie, banza umbwire. Ngiye kukubwira ibintu, ariko umbwire niba utari bwabivuge. Ni ibanga cyane? Chérie, ni ibanga. Chérie, banza urahire ngo ni ukuri ntabwo ndabivuga. Ntabwo ndi bubivuge. Sure? Sha, nubivuga ndakumena. Mbese urumva kurahira ari cyo cy'ingenzi? Ahubwo wowe mbwira vuba vuba rwose, nyicisha amatsiko. Umva chérie, umva nyine, si uko nyine twahoraga twibaza ahantu Lucky ari. Umva nyine, ndagiye nsanga arimo arakubura nyine hariya. Ndamwinje nyine kugira nyine mubaze ahantu nyine avuye. Umva, abarambwiye ngo yari yagiye ngo kwa harya ngo ni Laurence yanshoreke yiwe, ngo yari yagiye ngo kwa Laurence, ngo yari yamuhamagaye ngo aramukumbuye byatari. Ariko chérie, Lucky ngo maze iminsi utanamuraza, ngo nyine ngo yari amukumbuye nyine, ngo ahita nyine ngo ajye kwirebera Laurence. Kandi sharaka nsigaye mbona turimo turagenda tunumvikana gake gake. Urumva nimba agezeho kujya ambwira amabanga, yakambwira n'ahantu avuye, urumva turi kugenda noneho twumvikana. Gusa nyine shashiri, umva, mbabarira utaza kuza kubibwira Raki, yanyize yambitse ibanga shanu, bimubwira chéri, njye ndahita mwanga. Ngobera nawe mbwira, umbwize ukuri, iryo ni ibanga cyo uri kumpisha? Eh? Ngasigaye agenda arongera asubiye kwa Laurence, kandi n'imyaka ishize ibi bintu tubivugaho, n'amezi n'iminsi n'amasaha. Urumva nawe uhita bimbwira, ahubwo no kubura n'umwana mubi. None se chéri, nanjye nyine ko abimbwiye nkavuga ati ibintu ntabwo nabyererana, reka nze mbibwire chéri. Ariko chéri arambwiye ngo ari nawe ngo areke kwimuraho. Kubera iki Ngo se? Kubera yuko ndi hano nyine, ngo waramuhemukiye cyane, ngo nawe rero ngo araje ngo ajya kwihimuraho, ukumva. Ubwo noneho ejo bundi nzajya kubona ngo nahingukanye hano undi mugabo, hano tuba abagabo babiri n'abagore. Simbizi ibyo ngibyo. Simbizi rwose, ariko ewana ngo ariko kwimuraho byataye nyine. Urumva nyine amaze kubimbwira, ambuza kubikubwira nyine ngo bahita noneho ngo umukubita ngo ukamwica. Arambwira ati nyine umbabarire umbikire ibanga, ati ntabwo nyine, ati nyine ntibibwire Lionel, noneho yanyica. Kumbi burya yagiye gutya nkimara kubakiza aba aradomotse. Kumbi burya afite gahunda, ahubwo yashaka kurwana kugira ngo abone impamvu yo gusohoka hano. Nese nyine ahubwo arakisha Urumva? Ni umuhanga cyane, aba ashaka amande kugira nyine, ahubwo noneho araje ajya abikorera icyo duhora dushwana, nitumara kurwana tugire ngo yahukanye yagiye, kumbi yagiye kwirebera Laurence. Ahubwo se kanambwiye ngo hari n'undi mutipe nyine ngo umunyuze nyine ngo anyuzeho gutya, umva nyine ngahita ngamuha namba, kumva ubwo nyine ngo baraza kuvugana kuri phone nyine ngo bahane gahunda. Ariko chéri najya kugenda n'ubundi azabimbwira, nzahita nkurabura nyine, sibyo? Noneho ndumva Raki agiye kunsaza. Noneho hatangiye gutuma inzu imbana nini kandi yari ntoya. Ndumva inzu none. Chéri, ibintu mbwiye nibyo cyangwa urimo kwiganirira? Ngo ndimo kuganira. Umva, ahubwo hari n'ibindi bintu yambwiye, ariko byo yambujije kubikubwira, bikomeye cyane. Mana y'isi n'ijuru! Huh? Shariyone, cyakoze wowe ufite n'ibibazo. Umva, hari ibintu Raki yambwiye neza, numva umutima urandiye, numva mbaye nko sinzi, numva sinzi ukuntu mbaye. Ni ibiki se ubwo yakubwiye koko? Shangiye kubikubwira, ariko noneho gusa ariko wihangane. Ntabwo byari ngombwa ko mbikubwira, ariko nyine reka mfe kubikubwira. Ntacyo bimbwira ariko. Umva nyine, yambwiye ngo ubu noneho ngo ntabwo agiye guhangana nanjye, ubu ngo agiye guhangana nawe, ngo kubera yuko n'ubundi ngo iyo turi kurwana ngo uza nyine ngo ukandwanirira, ngo ukanamvugira, kumva ngo ubu noneho ngo agiye kujya ngo azana nk'abagabo babiri, ngo niwinjira muri chambre nyine ngo ubasange ku gitanda, ku buryo ngo azakubabaza akakwimuriraho double y'uko wamubabaje wowe, ukumva. Shangiye numva isheguzi ibyanyu bitoroshye, ariko chéri, ibyo byose ngewe numva utabiha umwanya, sibyo? Icya mbere cyo ndahari mari ku bwawe, ndagukunda, sibyo? Uko byagenda kose azajya kubabaza muhoze, sibyo? Ko mbona se usaze, ubaye iki? Ibyo bintu ni Raki watinyutse agara ku maguru abiri ye arabivuga? Wumva, ni Raki rwose, umugore wawe mukuru ngo wizeye, ngo nawe rero ngo warashatse cyangwa se waraherekeje abashatse. Uzi ko mbona yo ntari kuba ndahangaha, ari kuzaniyahura. None se abo bagabo azazana akabajyana mu cyumba cyanjye, asaba bajyanye kwa se, kwa nyina, kwa nyirarume, kwa mubyara we, ku muntu baturanye, ku nshuti ze, mu nzu yubatse kwandi? Ntabwo azaba bajyanye hano kwa Leonel? Ntumbaze nawe. Umva, azibeshye agire n'uwo ahingutse aha ngaha, bose mbafate nawe mbahambirane, mbaterere mu ziko, noneho njye kubireka gasasa n'abantu. Sha, njye nta nubwo iki kintu ndi kucyumva neza, ntabwo ndi kukijacinga ngo nkimenye uburyo ngomba kugishyira ku murongo mu mutwe wanjye. Uhise wumva ubabaye, nanjye ni uko. Oya chéri, mbabarira, chéri, mbabarira, ndakwinginze, ni ukuri kw'Imana ntuzakora ibyo bintu pe. Chéri, mbabarira, mbabarira batazagufunga, ni ukuri kw'Imana. Ese tekereza baramutse bagufunze chéri, ubu naba mbaye iwande, nasubira ahandi aha ngaha. Chéri, nanjye nawe bayakibimbwira umutima wamvemo, ndavuga si koko Mana Lionel, chéri, wari wararenganye Mana, sinzi uriya nimba ari umugore wararashatse cyangwa ari iki. Chéri, Mana yanjye. Chéri, gusa mbabara no kubona, wihangane pe, gusa ntabwo worohewe. Ahubwo shariyone, iyo uba wari ugiye ukamuhondagura, noneho ubundi nkareba ukuntu intambara zambarwa iranshinze gusa. Sha, umva, nkumbuye, ndi kumva nshaka kubona umukubita. Umva mana yanjye, byanshimisha. Wenda nanjye nazaza nkahita nkusamira hejuru, ariko uko byagenda kose nzabatanya, ngomba kukwegukana rwose. Imana yanjye, chéri, nimba ari warashatse uriya, nimba ari umugore, nimba ari ikigeragezo, Mana simbizi. Uzi ko azatuzana n'ibirwara ahangaha tutazi, akabigushyiramo, nanjye ukaza ukabinshyiramo, tutazi ahantu byavuye hejuru yarabyo. Chéri, ihangane, sibyo? Ihangane rwose, kuko nanjye ubwawe sinakubwira rwose agahinda mfite. Urumva umutima urenda gutwika, urumva? Chéri, ndabyumva, gusa nyine nawe nyine ntabwo worohewe, ariko nyine nanjye ndababaye n'ibintu aba agukorera n'ibintu adukorera aha ngaha mu rugo. Umva ukuntu umutima umeze. Urumva umuntu ari guterera hafi mu 1200. Chéri, ihangane, ni ukuri. Ubu ndi kwibaza ndakora iki kweri? Ahubwo se undi ubu ngubu buriya ari hehe? Igihe twareye tuvuga nasize ari gukubura, se baracyakubura kariya kantu? Ndashaka aho ugenda umundebera, umubwiye ko ndi kumushaka, urumva? Noneho ngenze nkwereke. Chéri, kanze ngende murebe. Ariko chéri, nimba mugiye kuvugana, umbabarire ntubimubwire, sibyo? Kuko wambujije kubikubwira nyine. Urumva nubimubwira, urumva nyeti irabipfuye, ntabwo azongera nyine kumpa amakuru, kandi ndagira Oya. ngo Yewe, genda umubwire aze hano, ngenze nkwereke, kandi ahubwo umubwire ansange hariya. Nyine ndagira ngo azajye akomeza ampa amakuru. Urumva uramutse ubimubajije yahita agira ngo ngira umunwa, ambwira ibintu nkaza nkabikubwira. Nyine ntubimubaze, sibyo? Ngende nyine mubwire. Genda umubwire ansange hariya hanze, ibindi ndaza kubyikorera. Kandi wirakara, ndagukunda, sibyo? Genda, genda umubwire aze hano, ariko ngiye nkwereke. Jackie, uretse ariko. Aha, abandi bana maye, nanjye harubanza ngiye kuzajya ngenda nkamara nk'iminsi ingahe, nkaza iyo ntera nkumbuye, ahari ngire ngo. Ubwo se ubundi ushatse kuvuga iki? Ubwo se icyo utari kumva ni iki? Aha, umugabo wa nyine arambwiye ngo genda, ngo hariya aragukumbuye, ngo wari waragiye, ngo none ngo yagukumbuye nyine, ngo aragukumbuye, ngo ugende ngo muganire. Ntuzi ko mbona byakubyimbije, byaguteye ikihe kibazo? Aha, nimba ari uko ndi umugore mutoya, nimba ari uko nanjye nta hantu njya ngira njya nyine ngo ngende nze bankumbuye, sinzi nyine tu. Wakabimenye se nyine. Aha mahese ngo barabakumbuye nyine. Leonel arambwiye ngo mbese nyine ngo ni amahoro ngo afite, ngo arumva nyine ngo adatuje, ngo atarimo arakubona ngo imbere yiwe, ngo ugende nyine ngo musange hariya nyine ngo akubwire ngo aragukumbuye byataje. Ese ubundi ko numva byakuriye he ngo ngushimire? Ubundi si ubwo uzi ko nyine hari urutugu rukura ngo rusumbe ijosi? Reka mbanze nkubwire ikintu kimwe, Bera. Ubundi wowe nta gihe uzigera unganya agaciro nanjye muri uru rugo, habe n'umunsi n'umwe. Ibyo nabyo ujye ubimenya. Aha, nanjye nyine ubwo nanjye ndaje nshaka ahantu ngiye kujya nkamara n'icyumweru, wenda nzarebe ko nazaza nyine, wenda Lionel nanjye nkumbuye nkabona aha. Uzagende nyine. Ubundi se hari uwagufashe amaguru, cyangwa uri kumpa raporo kugira ngo bizagende gute? Ngewe njya kugenda hariyo naguhaye. Kandi ikindi, reka mbanze nkubwire ikintu kimwe: wikanira umugisha wundi ukannyibuye. Koko se, gicucu cy'umugore gusa! Kandi koko ubwo uzi ngo Lionel aragukumbuye? Umva, umuriro nawe ucanye. Ngaho nimba uri umugabo nawe genda noneho wenyegeze. None se ubundi kwita uzinga ku gasura kawe, ubundi hari icyo utumva? Kandi ubundi reka mbanze nkubwire n'ikindi kintu kimwe: umwiganwa wa mushushwe wamariye abana b'imbeba mu mwobo. Kandi ikindi, n'ingendo y'undi iravuna. Aha, ngo genda mawe, atagira ngo wenda nakugiriye ishyari, yantumye nanga kuza kukubwira. Genda nyine ujye kwitaba ngo umugabo wawe da. Ese ubundi koko mbona byakubabaje? Urimo ko. Azanye ibintu by'amajye kuzazana abagabo babiri hano. Sha. Nari mbita. Ariko se ngo ubu ngubu nzize iki koko Lionel? Muraho, nitwa Bella. Muraho neza, nitwa Lucky. Muraho, nitwa Profesa. Rero dufite seri eshatu turimo gukora, tugiye kubabwira uburyo tuzajya tuzibaha. Umuntu rero utarakora subscribe nadufasha ayikore, aduhe like akore na share, kandi ni ukuri ntimukibagirwe no kuduha comment, ibitekerezo byanyu ya. Abantu rero bafite account ziri mu Gifaransa, aho handitse subscribe haba hari s'abonner. Uzajya uyikanda rero, kuko subscribe niho dukura ubushobozi rwose, n'inkunga uba uduteye niho dukura nyine ubushobozi bwo gukora ayandi mavideo. Nk'uko twabibabwiye rero, dufite seri eshatu. Hari iyitwa Iherezo ry'Ikinyoma ica kuri Dollar TV Official. Iyi ni filime y'uruhererekane, uzajya ureba igice kimwe, ukareba ikindi, ukareba ikindi, wasimbukamo kimwe bikagucanga. Dufite n'indi yitwa Love Series, nayo ica kuri channel y'Ibyuma. So nayo ni uruhererekane, muzajya muyibona. Byibura tuba tugerageza seri ebyiri, byibura buri umwe tuyauploadinga kabiri mu cyumweru. So rero dufite n'indi seri yitwa Twigane. Twigane yo ni ama episode, buri agace kazajya kaza gafite ikintu kigisha birangire. Ni ukuvuga mu yandi magambo ni filimi zirangira. Urumva ko ushobora kureba episode ya mbere, ukareba episode ya 30, ukagaruka ukareba iya kabiri, ukagaruka ukareba iya 10, ukanyurwa. Ushobora guhera ku ya 30, ukareba iya 5, ukareba iya 10, ugatangira uko ushaka, uko ni igitekerezo bitandukanye ku byifuzo by'abafana. Iyo seri rero ya Twigane ifite ama episode, mbese ni ukuvuga filimi zirangira, izajya ica donc ica kuri Dollar TV 250. Tuzajya tuyibaha buri munsi cyangwa Nimba ushaka ko twamamariza kuri filimi zacu, reba nomero kuri iyi filimi, uduhamagare cyangwa utwandikire kuri WhatsApp, tugukorere akazi kose. Inkunga rero tubasaba nk'abafana bacu, niba utarakanda subscribe, dufashe nukuri uyikande, kandi subscribe ikandwa rimwe. Kimwe yuko hari n'abafi kuri telefone zabo hari abanditse s'abonner. Ni ukuri nimubikora muzaba mukoze cyane, ni inkunga yanyu ikomeye. Nimba rero ukunda Bella, kanda like kuri iyo video ubinyereke. Bye bye, ndabakunda cyane.